And 5. mu masegonda 5 4 3 2 You don't say the last. It's okay. ibyanyuma ntago bajya babivuga nari Anaconda 2025 Anaconda to urebe ni nshyashya aka kanyu ugiye kwibonero yishaka urebe filime yasohotse ntago nca gutegereza mwana uri kuvuga ibiki Let's reboot Anaconda. reka twongere dushutinge filime yitwa Anaconda nshyashya kuki hakuno reba filime witonze filime yasohotse reba aho ushakira filime twagiye tugira inzozi zo kongera gukinisha iyi filime kuva tukiri abana batoya igiciro biraduhamagarara ngahe $500,000. miliyoni 2 n'igice z'idolari inguzanyo twabemereye muri banki ni ibihumbi 9,400 A1 2 tugiye gukora iyi filime indie style nta gishoro cyinshi dushoye zero budget dukeneye inzoka ya nyayo n'umuntu yitaho inzoka ya nyayo nk'uko mbibabwiye to ndagukunda Derek director ni wowe Doug ni wowe uri buze kudirectinga filime yasohotse aho ushakira filime aho ariho hose sunika inzoka hakuno igwa muri moteri y'ubwato irayibaga cutting filime ni y'uyu mwaka ko inzoka yagapfuye bajya guhiga indi mu ishyamba sasa turi gukina filime irimo inzoka mwana tugomba kujya muri ririya shyamba tugashakamo indi nzoka ya nyayo kumva ibyo bari kwivugishwa ngo barajya gushaka inzoka ya nyayo kiriya ni iki mana yanjye turapfuye dodododo byo bivugisha ngo Anaconda ngo ibiki turi guhigwa mwabagiga bwe kumbe kiri kubahiga do tugiye gupfira hakuno mwana ndaje ngo utabare gumaho utabara ibiki nababwiye ngo uyu mwaka tugiye gukora Agasobanuye ngo maze iminsi ntari mbona abantu mwisajije yapfuye. What if we use Doug as bait? Mwaretse tukamukoresha nk'agatega iriya nzoka yaza kuduhiga akaba ari wifata. Doug would have wanted this. I'm not sure he would have wanted this. Ntabwo nashakaga ibi bintu simbizi nawe nimba ari byo ashaka do. Kumpa aracyari muzima, umusara aracyari muzima. Doug! He's right behind you! Ikuri inyuma chika, mujinga w'inzoka ikuri inyuma kumbe. Do. Basize bamuteze nk'agatego bazi ko inzoka yamwishe kumbe yaje mucire ni muzima ngiyo. Anaconda 2026 filime yasohotse nakoze mataza kugira umuntu wongera kuza kwibaraguza ngo kandi ngo gaheza kamaze iminsi adakora ndakora.